Inkomoko y'ijambo okay. Iri ryaramamaye cyane ku isi hose. Okay ni ijambo rizwi ku nguni zose z'isi, rididibuzwa n'abakiri bato kugera ku bakambwe. Ntirisaba urivuga kuba yarageze mu mashuri. Ni ijambo ryarenze imbibi z'ururimi ryakomotsemo, ri umutungo wa nyinshi mu ndimi zivugwa hirya no hino ku isi. Inkomoko y'iri jambo ntivugwaho rumwe, ariko ryahurijweho n'abashakashatsi batandukanye. Iritanga kuko okay burangi hagarariye amagambo adatangizwa nimwe muri izo nyuguti. Haravuga ko iryo jambo rifite inkomoko mu ryitwa okay ryo mu rurimi rw'igikoktaw ruvugwa mu bahinde gakondo batuye muri Leta Zunze za Amerika. Okay, hari n'abandi bavuga ko ryaba rituruka ku rurimi rwitwa Wolof. Iki Wolof kivugwa muri Senegal, Gambia na Mauritania, hano ku mugabane wa Afrika, muri Afrika y'Uburengerazuba. Icyakora abanyamateka benshi bemeza ko okay ihagarariye amagambo abiri ariyo all correct. Yakoreshwaga umuntu yemera ibyo abwiwe, agaragaza ko ari byo cyangwa se ari ukuri. Bivuga ko iri jambo okay iri jambo ryamamaye mu myaka y'1830 ubwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari hagezweho gukoresha impine z'amagambo aho kwiyavuga cyangwa se kuyandika uko yakabaye. Ibi byari bigezwe muri iyo myaka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyo gihe abantu bashoboraga gukoresha OMF aho kuvuga our first man, bagakoresha SP aho gukoresha small potatoes, bagakoresha OW mu mwanya wa all right. Ikinyamakuru Huffington Post kivuga ko okay bwa mbere yakoreshejwe mu nyandiko yasohotse mu kinyamakuru Boston Morning Post muri Werurwe 1839. Inzobere mu mateka zivuga ko iryo jambo ryatangiye gukoreshwa no mu bindi binyamakuru by'i Boston, birangira rije gukwira rigera no ku mugabane w'Uburayi. Bavuga ko kuba rihagarariye amagambo adasa n'inyuguti zirigize ntawabitinda, kuko icyo gihe hari inyuguti nyinshi zakoreshwaga nk'impine ariko zidahuye neza n'amagambo zihagarariye. Batanga urugero nk'urw'imine rwa NC yakoreshwaga ihagarariye enough said, mu cyongereza kizima bivuze enough said. Ubwamamare bw'ijambo okay rero bushingirwa ku buryo ryakoreshejwe cyane mu gihe cyo kwiyamamaza kwa Martin Van Buren washakaga manda ya kabiri yo kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1840. Iryo jambo ryatoranyijwe n'abamwamamazaga gusa bo barihisemo ngo risimbure akabyiniro ke ka Old Kinderhook. Kinderhook ni agace ko muri New York Buren yavukagamo. Icyo gihe okay ryakomeje gukoreshwa cyane rigera naho ricengera indimi zidafite aho zihuriye n'icyongereza. Izindi mpine zakoreshejwe mu gihe okay yavukaga cyane muri iyo myaka zagiye zizima uko iminsi yagiye ishira, nyamara ryo okay riguma kwamamara. Ijambo ryaragutse riva mu kuba impine yemeranya n'icyavuzwe rigeraho gukoreshwa nka ntera. Niryo rikoreshwa ku bikoresho by'ikoranabuhanga nka mudasobwa na telefone, rikumenyesha ko niba ushaka kugira icyo wemeza urikandaho okay. Nugutegereza tukareba n'izindi mpine zikunze gukoreshwa muri iki gihe nka za lol, laughing out loud, za laughing my ass off, LMAO, zizaramba nka okay. Nicyo nakubwira.